mu buzima bwa buri munsi bwuzuyemo akazi kenshi umubano ushobora kwibagirana kandi ugakomeza mu nzira zisanzwe nubwo guhagarara neza ndetse no kugira gahunda biba ari byiza kongeramo gushimishanya ndetse n'ibikorwa bitunguranye ibizwi nka surprise umubano bishobora kongera akanyamuneza ndetse no gukomeza umubano hagati y'abantu bakundana ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro Ruganze hano kuri M250 TV uyu munsi tugiye kubasesengurira akamaro gakomeye ko gushimishanya ndetse n'ibikorwa bitunguranye ibizwi nka surprise mu mubano w'abantu babiri bakundana inyungu bifite ndetse n'uburyo bworoshye bwo kubishyira mu buzima busanzwe bwa buri munsi ngiye bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist mbaye ikaze reka turebere hamwe akamaro ko gushimishanya ndetse n'ibikorwa byo gutungurana mu rukundo guhindura imibereho y'umunsi ku wundi gahunda isanzwe ishobora gutuma ubuzima bumera nk'aho budafite impinduka ibingibi bigakomeza ndetse no mu mubano gushimishanya rero n'ibikorwa byo gutungurana bihagarika inzira yo kwibagirwa bikazana impinduka nziza zishobora kongera akanyamuneza ndetse n'urukundo muri urwo rukundo rwanyu gukomeza ubusabane bw'amarangamutima gushimishanya ndetse no gukorerana surprise byerekana kwitaho ndetse no kubaha bigaragaza ko utekereza ku mukunzi wawe kandi wifuza kumunezeza kabone nubwo rwose akazi kaba kakubanye kenshi ibi ngibi bishobora gukomeza ubusabane bw'amarangamutima bigatuma umubano wanyu uba mwiza cyane kandi ukarushaho gukomera guhanga inzibutso z'igihe kirekire akanako ni akamaro gakomeye ibikorwa byo gushimishanya ndetse no gutunguzanya impano bitanga ubunararibonye budasanzwe kandi bukwiriye kwibukwa ibi bihe rero bihinduka ibihe by'ingenzi cyane abakundana bashobora kuzajya bibuka ndetse bakibukiraho urukundo rwabo nibyo bagiye bacamo bikarushaho gukomeza umubano wabo reka turebere hamwe inyungu zo gushimishanya ndetse n'ibikorwa byo gutungurana hagati y'abakundana mu mubano wabo nyine gukomeza itumanaho gukora ibikorwa bitunguranye akenshi bisaba itumanaho ndetse no kwiyemeza ibi ngibi rero bishobora kunoza ubushobozi bwo gutumanaho effective communication kuko abakundana bagomba kuganira ndetse no gutegura ibikorwa byabo byo gutungurana muri make n'imyitozo myiza yo kubaka uburyo bwo kuganira ndetse no guhanahana amakuru kwiyongera ko gushyikirana mu mubano ubushakashatsi bwerekanye ko abakundana bakora ibikorwa bishimishije kandi bishya hamwe babona ibyishimo byinshi mu mubano wabo kuruta batabikora kugerageza rero ikintu gishya hamwe n'umukunzi wawe bishobora kubakomereza urukundo ndetse no kongera ibyishimo muri rusange kugira ubushobozi bwo kumenyera ikintu cyose adaptation ibikorwa byo gutungurana bitera gukomeza ndetse no kugira ubushobozi bwo kumenyera buri kimwe ibi ngibi bikaba ari ingenzi cyane mu mubano wari wo wose kuba ushobora kwakira ibishya ndetse no guhinduka bishobora gufasha abakundana guhangana n'ibibazo by'ubuzima neza kuzamura imibereho myiza gushimishanya ndetse no gukora ibikorwa byiza bitungurana byongera imisemburo y'ibyishimo izwi nka dopamine ndetse na oxytocin ndetse n'indi yingi ikaba izamura riri ibyiyumvo byiza n'ibyishimo hamwe no kugira imibereho myiza y'amarangamutima izi mbaraga rero nziza zishobora gutuma umubano uba mwiza cyane kurushaho kandi ukarushaho gukomera reka noneho turebere hamwe uburyo bwo gushimishanya ndetse n'ibikorwa byo gutungurana tegura amatariki atunguranye tegura itariki y'ingenzi itunguranye cyangwa se kujyana umukunzi ahantu hatunguranye bishobora kuba nk'ikiganiro ku gasozi kujya ahantu hashya
cyangwa se urugendo rutunguranye. Icy'ingenzi no guhitamo ikintu umukunzi wawe azishimira kandi atabitekerezagaho. Gusiga inyandiko z'urukundo. Gusiga inyandiko z'urukundo ahantu umukunzi wawe azisanga bishobora kumunezeza cyane kandi bikerekana ko umukunda cyane. Ibi bikorwa bito bito rero bifite ingaruka nziza kandi nini ku buryo umukunzi wawe yitwaramo, mbese muri make arushaho kugukunda. Gukora ibikorwa bishya hamwe. Kora ibikorwa byiza mutigeze mugerageza mbere. Bishobora kuba umwuga mushya, amasomo yo kubyina cyangwa se siporo. Kugerageza ibintu bishya hamwe birashimisha cyane kandi bigatuma habaho urukundo rwihariye mu mubano. Ibikorwa by'impuhwe bitunguranye. Tangaza umukunzi wawe n'ibikorwa by'ubufasha bitunguranye, nko kumutekera amafunguro akunda, kumukorera massage cyangwa se gukora imirimo asanzwe yanga. Ibi bikorwa byiza byerekana urukundo ndetse n'ubushishozi, ubundi urukundo rwanyu rukarushaho gukomera. Gutegura ingendo. Gukora ingendo mu mpera z'icyumweru cyangwa ukwezi zitunguranye cyangwa se ingendo z'umunsi bishobora kongera akanyamuneza hagati yanyu. Kugenda ahantu hashya muri kumwe bishobora guhanga ubunararibonye bwihariye ndetse no gukomeza ubusabane hagati yanyu. Kwizihiza iminsi idasanzwe. Ntutegereze isabukuru isanzwe cyangwa se iminsi mikuru kugira ngo wizihize umubano wawe. Menya kandi wizihize ibihe byiza, mbese ibihe byihariye, nk'umunsi mwamenyaniyeho, umunsi mwasomaniyeho bwa mbere, cyangwa se ibindi bihe by'ingenzi cyane mu rugendo rwanyu rw'urukundo. Ni nabyo ni uburyo bwiza bwo gutungurana ndetse no gushimisha umukunzi wawe. Ngana ku musozo rero, gushimishanya ndetse no gukorerana ibikorwa bitunguranye ni ibikoresho by'ingenzi bifite imbaraga zikomeye bishobora guha umwuka mushya umubano wanyu. Ibikorwa byo guhindura imibereho y'umunsi ku wundi, gukomeza ubusabane bw'amarangamutima ndetse no guhanga inzibutso z'igihe kirekire. Ibi bintu bifite uruhare runini cyane mu kubungabunga umubano ukomeye kandi ushimishije. Gushimishanya ndetse n'ibikorwa byo gutungurana surprise mu mubano wawe ntibisaba cyane ibikorwa bikomeye. Ni ibikorwa bito bito kandi byatekererweho ndetse bigahabwa umwanya bishobora kugira ingaruka nyinshi ku mubano wanyu. Kwemera ibikorwa bitunguranye ndetse no gukora cyane kugira ngo utungure umukunzi wawe bishobora kongera ibyishimo, itumanaho ndetse no kwishimirana muri rusange mu mubano wanyu. Burya ibanga ry'umubano ushimishije akenshi riri mu bihe bitunguranye bizana ibyishimo n'ubusabane hagati yanyu. Ngayo nguko rero ushobora kubigerageza ubundi urukundo rwanyu rukaganza, rugakura, hanyuma rukabaryohera ndetse rukaramba. Iki ni ikiganiro Ruganza. Kora like nimba wadukunze, kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana, hanyuma udufashe gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye. Ushobora kutwandikira muri comment ufite icyifuzo, ikibazo cyangwa inyunganizi. Ushobora no kutubona kuri adresse tuba twashyize aho munsi. Ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'imibanire cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe, hose watubona, waduhamagara, watwandikira, tuzagusubiza. Njye bukusanyirije kandi babagezagaho ndi muhindi. Ndabashimiye.